mucunguzi wanje wampaye ubugingo bushya, wampuye ibyaha byanjye byose unyuzuza n'amahoro, yankuyeho nari naratakaye, ansiga amavuta y'umunezero, unyambika ikanzu yera anshira mu rukundo rwe. Yesu ndagushima, ndagushima kubw'ubuntu bwawe bw'agatangaza. Yesu ndagushima, ndagushima wampaye byose kubw'amaraso yawe. Iyo mpura n'ibigeragezo urandemaho unyibutsa ko ndi uwawe, nta kintu gishobora kuntandukanya n'urukundo rwawe rutagira iherezo. Wanshoboje kwihangana mu gihe imitima y'abanditsika indege, unyereka ko urukundo rwawe ruraramba kandi ko imbabazi zawe zihoraho. Yesu ndagushima, ndagushima kubw'ubuntu bwawe bw'agatangaza. Yesu ndagushima, ndagushima wampaye byose kubw'amaraso yawe. Yesu uri iteka ryose mu bugingo bwanjye, nta kindi cyampa ibyishimo nko kubigira. Wampaye umurage w'ijuru kandi umutima wanjye urakwishima. Iyo nzindutse mu gitondo nshimira izina ryawe ryera, iyo buri gihe nkuririmbira kuko wampaye impamvu yo kubaho. Uri umwami ukiranuka, uri urumuri mu mwijima, uri ubugingo n'ukuri. Yesu wampaye byose, Yesu ndagushima, ndagushima kubw'ubuntu bwawe bw'agatangaza. Yesu ndagushima, ndagushima wampaye byose kuri jye. Yesu mwami ndakuramya, izina ryawe rizahoraho iteka mu mitima y'abakiranutsi bose. Nanjye ndavuga nicyo Yesu ni umwami. Yesu ndagushima iteka. Yesu niwe mucunguzi wanjye, wampaye ubugingo bushya, wampuye ibyaha byanjye byose unyuzuza n'amahoro, yankuye aho nari naratakaye, asiga amavuta y'umunezero, unyambika ikanzu yera anshira mu rukundo rwe. Yesu ndagushima, ndagushima kubw'ubuntu bwawe bw'agatangaza. Yesu ndagushima, ndagushima wampaye byose kubw'amaraso yawe. Iyo mpura n'ibigeragezo urandemaho unyibutsa ko ndi uwawe, nta kintu gishobora kuntandukanya n'urukundo rwawe rutagira iherezo. Wanshoboje kwihangana mu gihe imitima y'abanditsika indege, unyereka ko urukundo rwawe ruraramba kandi ko imbabazi zawe zihoraho. Yesu ndagushima, ndagushima kubw'ubuntu bwawe bw'agatangaza. Yesu ndagushima, ndagushima wampaye byose kubw'amaraso yawe. Yesu uri iteka ryose mu bugingo bwanjye, nta kindi cyampa ibyishimo kuko ubigira. Wampaye umurage w'ijuru kandi umutima wanjye uragushima. Iyo nzindutse mu gitondo nshimira izina ryawe ryera, iyo buri gihe nkuririmbira kuko wampaye impamvu yo kubaho. Uri umwami ukiranuka,
ururumuri mu mwijima, urubugingo n'ukuri. Yesu wambaye byose. Yesu ndagushima, ndagushima kubw'ubuntu bwawe bw'agatangaza. Yesu ndagushima, ndagushima wampaye byose kuri jye. Yesu mwami ndakuramya, izina ryawe rizahoraho iteka mu mitima y'abakiranutsi bose. Nanjye ndavuga nti coce Yesu ni mwami. Yesu ndagushima iteka. Ndagushima, ndagushima kubw'ubuntu bwawe bw'agatangaza. Yesu ndagushima, ndagushima wampaye byose kuri jye.